Ndabashuhuje cyane, ndabashuhuje. Nizere ko mumeze neza cyane. Nje kubaganiriza mbabwire ubuhamya bw'umukobwa, uburyo bari bagiye kumwicira hano muri Congo ku mupaka w'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Congo muri iyi ntambara, uburyo byari bikomeye cyane, ariko ku bw'amahirwe akabasha kurokoka. Byamusabye kubaha amafaranga, kubaha amadolari 10. Bari bagiye kumwica, bahita bamukurira amasare. Gusa hano basirikare rwose ba Kongo baratangaje, barya ruswa cyane. Niba ari uko bafatwa nabi cyangwa se niba ari umuco wabo, ntawamenya. Nimwiyumvire. Ubu ngubu noneho nibo bica cyane. Abana b'abasore Kongo barabica cyane. Abasore yo, abakobwa nyine n'abagore bafite ukuntu batugiriraho, niba ari impuhwe, niba ari iki nyine, ariko abahungu ni ikibazo. Yo, hari uwo muziranye bigeze kwica? Benshi sha. Yo. B'abashuti banjye twacuruzanaga, nkumva gusha ngo usiko kanaka bamusanze muri lake nyine, bakakwica bakakujugunya nko mu Kivu nyine. Nenda no kugera ku mupaka, mbona imodoka y'abasirikare iraje inyuma yanjye. Ivuza amahoni, ivuza amahoni, nanga guhagarara. Nanze guhagarara, iyo urumva nanze guhagarara ko mfite ubwoba, mpita ngenda gahoro, nko kugendera muri 20. Ihitiza irangonga iturutse inyuma, irangonga iturutse inyuma. Rimwe irangonga isubirayo, kabiri irangonga isubirayo, gatatu irangonga isubirayo. Nifata gutya mu mutwe. Ndangije ndasohoka nyine, nahise mbona ko ari abasirikare tu. Ndasohoka, sohoka nyine nigize serious byatari, ndabasuhuza, abwira: "Bonjour monsieur, mais vous avez quel problème?" Ahita avugira ingara rirerire cyane, ahita ambwira ngo kwanza ngo bambwiye ngo iyi modoka ni iy'Abanyarwanda, ngo iyi modoka ni iy'Umunyarwanda. Avuze ngo iyi modoka ni iy'Umunyarwanda, umutima urandya. Ndamubwira: "OK." Arangije arambaza ngo ukora iki? Ndamubwira: "Njyewe ncuruza hano, iduka ryanjye riri hariya rirazwi." Ngo none se ubu uri kujyayo? Ndavuga nimvuga ko ndi kujya mu Rwanda biraba ari danger. Urumva nanze kuvuga Ikinyarwanda, nanga kuvuga ikintu ari cyo cyose nyine n'ubundi kugira ngo, kandi abo basirikare bameze nk'abasinzi. Ndavuga: "Abangaba ninusha gato baranyica." Ndamubwira: "Ngiye nkorera hariya," mubwira iduka ryanjye ahantu riri, yumva ararizi. Ahita ambwira ngo zana pasiporo yawe. Mpita nibuka ko pasiporo yanjye ari iy'Abanyarwanda. Ndamubwira: "Monsieur, je vais pas te donner mon passeport." Arangije ngo zana pasiporo, ndamubwira: "Monsieur, je te donne pas mon passeport." Ndangije mpita nifatishwa telefone nsa nk'umuntu ugiye guhamagara, mpita avuga ngo, mpita mbabwira: "Attends, j'appelle mon père." Abonye confidence mfite, ahita avuga, yongorera mugenzi we ngo ariko uyu mukobwa ngo banza papa ari umuyobozi. Arangije bahita bambwira ngo duha amafaranga tujye kwinywera inzoga. Nkuramo amadolari 10, nkuramo amadolari 10, ndayabaha. Barangije barambwira ngo urabona amadolari 10 ari butumare iki turi batatu? Nongera ngo yandi madolari 10, ndayabaha, saba y'amadolari 20. Bahise banirira amasari ngo Murumva kwe, murumva ukuntu abana basirikare bakora. Ubu si umwana w'umukobwa iyo aza kuba nta mafaranga afite, urumva ubuzima bwe butari bugiye kuhagendera. Kongo ifite ikibazo kutagira abasirikare b'umwuga, abasirikare bumva ko bagomba gusohora abaturage, bagomba kumva ko bafata ku ngufu, bagomba kumva ko bagomba kubatwara utwabo. Iki kintu rero by'ukuri sinzi ukuntu kizakemuka, sinzi ukuntu cyakemuka hano mu gihugu cya Kongo. Ubwo ni ubuhamya murabwiyumviye. Nawe rero ndumva wagira icyo utanga cyangwa se nk'igitekerezo, ukacyandika muri comment, niba hari ibyakubayeho nk'ibi ngibi hano muri Kongo, ukabitubwira, ukabisangiza abandi. Reka dusoreze aha ngaha, ukande subscribe, ndaza kubaha ikindi kiganiro mu kanya, ukande na notification kugira ngo kize kukugeraho. Murakoze cyane.